Oro bakunze bikiganiro imboni mvano yokuru yu wakatanda tu tariki chumi ni mwe ukwezi kwa gatanu bibiri na chumi ni chenda. Imboni mvano yu munsi yibanze ku ibihedutse kuvugwa kuri Faustin Twagiramungu wabaye ministiri w'intebe wa mbere wa leta yiswe leta y'ubumwe bw'igihugu yashinzwe nyuma ya jenoside yabaye mu Rwanda muri 1994. Twateguye iki kiganiro dushingiye ku nkuru yanditswe n'ikinyamakuru igihe.com cyo ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa mbere yari ifite umutwe wavugaga ngo uko Twagiramungu yanze gusanga inkotanyi kubera inyota y'ubutegetsi. Iyo nkuru yarakaje Twagiramungu ku buryo yagiye igihe.com inyandiko ndende asaba kuvuguruza ibyo bamwanditseho kuko yavugaga ko atari ukuri. Umunyamakuru wa igihe.com yanditse iyo nkuru ayikesha ikiganiro Generali James Kabarebe, umujyanama mukuru wa perezida ushinzwe ibibazo bya gisirikare n'umutekano, yahaye urubyiruko rwari rwitabiriye gahunda u Rwanda rwita rubyiruko menya amateka yawe. Icyo kiganiro cyabaye ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka. Iyo nyandiko ya igihe.com yavuze ko Generali Kabarebe yagarutse ku myitwarire ya Twagiramungu mbere na nyuma ya jenoside. Kabarebe yabwiye urwo rubyiruko ko Twagiramungu yumvaga ko FPR igomba kurwana urugamba rw'amasasu hanyuma we akazategeka. Generali Kabarebe yagaragarije urwo rubyiruko ko Twagiramungu yarokowe n'abasirikare ba FPR aho yari yahungiye kuri stade Amahoro i Kigali, ariko yanga kubagumamo kubera ko yavugaga ko bari inyenzi. Mu nyandiko asubiza ibyanditswe na igihe.com, nanjye nkaba mfite kopi iyo nyandiko ndetse ikaba iri no ku rubuga rwa Facebook rwa Twagiramungu. Twagiramungu aravuga ati, nabonye ibyo mwanyanditseho bisa nkaho mwari mugamije kunsebya no kumparabika muri Rwanda. Muri iyo nyandiko Twagiramungu aremera ko yabaye ministiri w'intebe atariko. Uwo mwanya ntabwo nawubonye mbikesha inkotanyi kubera ko zari zimaze gutsinda intambara. Ati, uwo mwanya nawuhawe bitewe ahanini n'uko izina ryanjye ryari ryanditswe mu masezerano y'amahoro yashyizweho umukono Arusha. Twagiramungu ati, nabaye minisitiri w'intebe ntabihakiwe cyangwa ngo mbihabwe n'inkotanyi. Ati, kindi nifuza ko abanyarwanda bamenya n'uko kuba nararokotse ntacyo inkotanyi zafashijeho cyangwa zafashirije umuryango wanjye kurokoka. Ati, kuba nkiriho mbikesha madamu Uwiringimana Agata. Nkuko nabivuze n'inyandiko ndende Twagiramungu yisobanuramo uko yarokotse, uko yahunze, uko yagiye ku butegetsi, uko yeguye n'uko yasubiye mu buhungiro akaba ariho kugeza ubu ngubu hariya mu Bubiligi. Ntabwo nsubira muri iyo nyandiko kuko Twagiramungu turi kumwe muri studio, ariko sinamutumiye wenyine, ari kumwe na Jean Marie Vianney Ndagijimana wagize uruhare mu guhungisha umuryango wa Twagiramungu. Imvonivoni irashaka kumenya ukuri ku byavuzwe na Generali James Kabarebe abwira urubyiruko ko inkotanyi arizo zarokoye Twagiramungu ari muri stade Amahoro, ariko nyirubwite arabihakana. Twagiramungu aravuga iki ku bivugwa ko yarafite inyota y'ubutegetsi? Ibyo ni bimwe mu bibazo bisubizwa muri kiganiro mwateguriwe na Ali Yusufu Mugenzi. Samira na radio yacu dukunda cyane BBC gahuza miryango. Bwana Twagiramungu na Bwana Ndagijimana, ndabashimiye kuba mwemeye ubutumire bw'Imboni Mvano. Mbere yuko mbashe ijambo, reka mbanze mbumvishe numvishe n'abateze amatwi Imboni Mvano. Inyandiko yasohowe na igihe.com ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka. Iyo nyandiko irasomwa na Prudent Nsengiyumva. Burya koko ngo akabaye icwende ntikoga. Abakurikirana hafi politike ntibasiba kumva ko Twagiramungu Faustin asebya leta y'u Rwanda ndetse akiyemerera ku ishyaka rye RDI rifitanye ubufatanye n'umutwe wa FDLR wiganjemo abasize bakoze jenoside mu Rwanda. Twagiramungu wamenyekanye cyane muri politiki y'u Rwanda, cyane cyane mu ishyaka MDR. Niwe wabaye ministri w'intebe wa mbere w'u Rwanda nyuma ya jenoside yakorewe Abatutsi. Inshingano yarahiriye kuwa 19 Nyakanga 1994. Ni muri guverinoma yari iyobowe na Perezida Bizimungu Pasteur, yungirijwe na Paul Kagame nka vice perezida,
ikaba yaragombaga kumara imyaka 5 hagategurwa amatora rusange gusa yaje kongerwaho indine yo gusana igihugu cyari cyarashegeshwe na genocide. Ku ikubitiro twagira mu ngaya kuye make Karenge arahunga. Uyu musaza wari mu ishyaka rya MDR kuwa 31 Kanama 1995 yeguye ku mwanya we ahita ahungira mu Bubiligi. Nyuma y'imyaka isaga 8 yisuganyiriza mu Bubiligi, twagira mungu yagarutse mu Rwanda mu 2003 aje kwiyamamariza kuyobora igihugu nk'umukandida wigenga ntiyahirwa kuko yatsinzwe na Perezida Kagame ku majwi 95% we agira 3.62%. Benshi bumva uburyo se bya leta y'u Rwanda bagakeka ko ari bya none cyangwa se bakibaza impamvu yabyo, kandi ari mu bantu bakagombye kuyishimira kuko yarokowe n'inkotanyi ndetse akagirwa minisitiri w'intebe. Mu kiganiro yahawe urubyiruko rwo mu majyaruguru rwitabiriye gahunda ya rubyiruko menya amateka yawe kuwa 24 Mutarama 2019, umujyanama mukuru wa Perezida ushinzwe ibya gisirikare n'umutekano General Kabarebe James yagarutse ku myitwarire ya Twagiramungu mbere na nyuma ya genocide. Twagiramungu wabarizwaga muri MDR kimwe nabo mu yandi mashyaka ya PSD bahuriraga na FPR mu biganiro byaberaga ku murindi mu gihe cy'imishyikirano. General Kabarebe yavuze ko Twagiramungu nubwo yajyaga muri ibi biganiro yari yifitemo ko FPR igomba kurwana urugamba rw'amasasu hanyuma bakazategeka. Ati ni wa wundi wari ufite ibitekerezo byo kuvuga ngo FPR rwane jewe nzategeke kuko yo ntizi gutegeka izi kurasa gusa. Twagiramungu yarokorewe muri Sitade Amahoro yanga kugumana na FPR. Mu gihe cya genocide yo mu 1994 Twagiramungu ari mu bahungiye muri Sitade Amahoro ahari ingabo za Runi zari mu butumwa bw'amahoro mu Rwanda MINUAR. Izi ngabo zaje kwamburwa intwaro n'interahamwe n'ingabo zatsinzwe XFAR abahungiye muri Sitade batangira kwicwa. Ingabo za RPA zari muri batayo ya 3 zavuye muri CNDD nizo zahagobotse zirokora barimo na Twagiramungu. General Kabarebe yatanze urugero rumwe rugaragaza imyumvire ya Twagiramungu wamaze gutabarwa akanga kujyana n'abandi aho FPR yagenzuraga kuko ngo adashaka kuguma mu maboko y'inyenzi, izina ryakoreshwaga mu kwambura ubumuntu ingabo zari za FPR inkotanyi. Yavugaga ngo jyewe ndashaka kuguma mu maboko ya MINUARI. General Kabarebe yavuze ko abamurokoye ntiyashatse kubasanga, igihe yabasangaga ku murindi hari icyo bashakagaho wenda kubakorera. Ibi ntibyabujije leta y'inzibacyuho yagiyeho kumuha umwanya wa minisitiri w'intebe. Kubera iyo myumvire n'ibitekerezo bye nibyo byatumye avaho aragenda ubu akaba ari aho ari. N'ayo mateka nzi. Muri Kamena 2017 Perezida Kagame yabwiye RBA iyo ni radio na televiziyo by'igihugu ko Twagiramungu atangiye inshingano ze ikote yambaye ryaguzwe mu misanzu yari yarakusanyijwe na FPR. Yagize ati n'aba bantu baba bari kudusebya guverinema ya mbere minisitiri w'intebe wa mbere uyu mugabo uba mu Bubiligi utajya utugiraho amagambo meza, yewe ni koti rya mbere yambaye ryaguzwe muri aya mafaranga. Twagiramungu yatorewe kuyobora ishyaka rya MDR mu 1991 ryafatwaga nk'irikomeye mu yarwanyaga Habyarimana Juvenal. Ryaje kuzongwa n'amacakubiri ndetse bizamba cyane ubwo mu 1993 Twagiramungu yasabwaga gutanga uzaba minisitiri w'intebe muri guverinoma ihuriza hamwe amashyaka akagena Uwiringiyimana Imana Gate atagishije inama ishyaka. Muri uwo mwaka hateranye inteko idasanzwe ya MDR imwirukana mu ishyaka na Uwiringiyimana Imana riguzwa. Twagiramungu yanze ibyemezo yafatiwe, havuka impande ebyiri zihanganye mu ishyaka zavutsemo MDR Power ya Karamira na Kambanda Yohani yari ikigike MRND ya Habyarimana na CDR, amashyaka ari ku isonga ry'umugambi wa genocide yakorewe Abatutsi. Ikindi gice cya MDR cyashakaga impinduka mu gihugu kinashyigikiye urugamba rw'inkotanyi rwo kwibohora cyakomeje kuyoborwa na Twagiramungu. Nyuma ya genocide yagizwe minisitiri w'intebe hadaciye kabiri mu 1995 aregura asimburwa na Pierre Celestin Rwigema nawe wari muri MDR. Bombori bombori yarakomeje mu ishyaka kugeza ubwo Rwigema Pierre Celestin yeguraga ku mwanya wa minisitiri w'intebe agahunga agasimburwa na Bernard Makuza nawe wari muri MDR. Iri shyaka ryakomeje kugaragaza umwiryane no gucura umugambi wo gukangurira abaturage kuzarishyigikira mu matora ya perezida n'ay'abadepite mu 2003 hashingiwe ku iturufu y'ubwoko ryaje gusenywa. Twagiramungu wariyoboraga yakomereje ubuzima mu Bubiligi aho yanashinze ishyaka RDI Rwanda Nziza muri Gashyantare 2012. Aho ari mu buhungiro akunda kumvikana nenga ubutegetsi bw'u Rwanda no gutangaza amagambo apfobya genocide. Mu 2018 ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwatangaje ko bwiteguye gukora iperereza ku magambo ya Twagiramungu aganisha ku cyaha cyo gupfobya no guhakana genocide yakorewe Abatutsi akunda kuvuga.
uko niko inyandiko yasohotse muri igihe.com ariko aho kugihe nyene hari n'inkuru ya video yerekana General Kabarebe aganira n'urubyiruko mu ijambo rye niho twakuye aya magambo avuga uko inkotanye zarokoye twagira mu ngo Intwari yari yizingiye hari ya kuri stade amahoro yarubatse imifuka n'amasengenge yarizengurukije abantu bayihungiraho yewe natwagira mu ngo niho yahungiye uko koma niho yagiye intera hamwe zirabatera zitera intwari yari hari y'aba Bangladesh bayambura intwari intera hamwe zitangiye kwica abantu force yari muri CND niyo yahavuye iragenda irabatabara irabakiza ndetse natwagira mu ngo nibwo yavugaga ati nubwo munkijije bwose ntabwo ushaka kugumana n'inyenzi nimushyire muri minwari nyine bamushyira muri minwari bwana twagira mu ngo mbere yuko nguha ijambo ngo ugire tuvuga kuri aya magambo ya Kabarebe reka mbanze nkubaze ku nyandiko wandike igihe.com usaba kuvuguruza ibya kwanditseho wayohereje ryari wayohereje gute uzi gute ko yabagezeho yewe nasubije ku itariki ya 26 z'ukwezi kwa mbere ko nagombaga kubigira bwangu nkurikije amagambo yari yavuzwe kandi akavugwa n'umuntu ukomeye cyane w'umujyanama wa perezida wa repubulika niyo mpamvu nanjye nahagurutse bwangu ndetse nshyiramo n'imbaraga n'ingoga kugira ngo nyomoze nanishyira igihe igihe ariko cyarangiye ngushye ariko kubera itumanaho ubu ryateye imbere inyandiko nayinjije kuri Facebook nyinyuza no mu kinyamateka cyitwa Veritas icyo nongeraho ariko icyo narakubaje wayohereje gute email ibarwa gute wayohereje gute ubundi ikinyamateka iyo cyanditse kikakwandikaho ureba adresse yacyo ukababwira ko ibyo banditse utabyemera abandikiye niyo rero vuga ko ibyabo banyandikiye ntabyemera mbyandikiye kambinyije kuri site yabo nta kindi bigeze bansubiza tujye ku ijambo umaze kumva James Kabarebe yabwiye urubyiruko i Kigali baragukijije wari muri stade amahoro baragutabara ariko wanga kubana nabo kubera ko wavugaga ko ari inyenzi ndagira ngo mubwire abanyarwanda ko muri politiki nagiyemo abo narwanyaga mu gihugu ni ukuvuga ko twashakaga demokarasi narwanyije abantu kubarwanya ku buryo bwa politiki sinigeze fata intwaro kugeza n'ubu nta ntwaro nafata mu ntoki ariko numvaga ko ibintu bya emerin ibyo bigomba guhinduka tugashaka demokarasi icya kabiri ni ukuvuga hari ikibazo cy'inkotanyi nkazifata nk'impunzi mvuga ngo zigomba gutaha iwabo i Rwanda ntabwo rero iyo politiki yo kuvuga ngo ikirahuri cyaruzuye ntiyemeraga kuba naravugaga ayo magambo abenshi ntibabyumvise neza wagira ngo muri politiki nagiyemo nabaye nk'agapira k'itenisi inkotanyi zigakubita nabo n'abari mu gihugu icyo gihe bari muri guverinoma cyangwa abo twari duhanganye mu bya politiki atari ukurwana nabo bagakubita abo mu Rwanda baravuga bati twagira mu ngo inyenzi kabuhariwe nta n'uko twamugirira icyizere ndetse abantu bakandika ko bakeka ko nta rino umunyarwanda byarantangaje cyane umeze amagambo avugwa na Kabarebe kuko njyewe numva barantabaye kubera ko nabagiyemo ahubwo kumva ko nahemutse kuba narakoze mbese ibyo nashoboye gukora ntabwo rero njyewe nigeze n'umunsi n'umwe icarana n'abantu bo mu nkotanyi ngo tujye inama nta wundi muntu uhari nta n'ubwo nigenze njye i Kampala cyangwa se ahandi ngo numvikane n'inkotanyi ahantu nigeze kwicarana n'inkotanyi ni igihe bagaragaza yari afite misiyo yahawe ku buryo nabwo butumvikana aje kumvikana n'inkotanyi ndavuga bagaragaza Tadeyo wahoze ari komiseri cyangwa se perezida wa komisiyo politiki mu ishyaka rya MDR yasanze hano i Buruseli yinaje mu yindi misiyo kandi ngomba no gutaha hari kuwa kane arambuza ati witaha tuzajya kubonana n'inkotanyi ubwo uribuka hari nka ryari rwanda twigira mu ngo ukwezi umwe ntabwo ngwibuka neza icyo nzi ni uko umuntu ashobora kubigenzura akareba kuko byateye imvururu cyane bavuga ko natanze ibyumba ariko icyo gihe cyari gihe cy'intambara nyine RPF Rwanda ari igihe cy'intambara niyo mbere yari yatangiye igihe rero bavugaga ko mu by'ukuri
twagira mu ngwara amagambo yavuze ibyo navuze nabivuze rumvuye muri yo nama hano iburuseri iyo nama yari yarayobowe nabagaragaza aje kubonana n'ingotanyi zarimo Rutayimara zarimo na Kanyarengwe sinzi n'abandi sinigeze menya nuko iyo ntambara cyangwa se iyo nama yari yarateguwe nama rero ikaba yarateguwe n'umugabo witwa Birara uri yahoze ari guverineri wa banke yongorera cyane cyane umupadiri witwa Butu umugezi witi ngo wabigishije we nabagaragaza hari ko bagomba kuzaza bagahura n'ingotanyi kugira ngo barebumvikane iyo nama rero tuyirangije ni nabwo ingotanyi zafashije byumba Kanyarengwe yaraduherekeje atugeza ku kibuga cy'indege abuze ibyo atubwira atujyana hirya ati niko sati mwamenye irindi inshuti ibihe ngo twebwe twafashe ibyumba da bumve tugeze mu Rwanda birumvikana ko abantu bashatse kutubivugaho Radio Rwanda tujya kuri Radio Rwanda barahakana ubundi bagishatse kutubaza ni ukuvuga bari bagiye muri delegation y'u Burusiya noneho umugabo witwa Bicombaka w'umunyamakuru arambaza ati ariko biriya bintu byanjye ntibyumvikana muravuga ko muvuye kumvikana n'inkotanyi uburyo intambara yarangira bagafata byumba icyo kibazo rero nagishubije namubwira nti niyo byumba yafatwa ntabwo bizatubuza gukomeza gushaka uburyo bwose amasezerano yakuzuzwa bagataha mu Rwanda bakarwanya mbivuze rero hari uwo yagiye kubibwira babikwiza isi yose aba ariko mvuga niko twagira mu yavuze ko niyo byumba yafatwa gusa takini bongeraho bityo rero nkabangira ngo mvuge ko kuri iki kibazo cyawe ntabwo nigeze mvugana n'inkotanyi rwihishwa ntabwo inkotanyi zigeze zigira icyo zimarira mu biriya bintu byabaye mu Rwanda gusa icyo nzi ni uko zashatse kunyica ariko turasubira kukurokora bwana twagira mu ngo bari muri stade amahoro zirakurokora ntabwo reka mbigereho gatoya nyine nicyo kinambabaza cyane kuko uko bibaza gutyo nuko bivuga uti barakurokoye niko abantu benshi babizi kuko byavuzwe n'umuntu ukomeye nitwa kabari we reka rero ngiye mvuga ibyanjye yewe indege imaze kugwa akomeje kuvugana na Daleri ukomeza no kuvugana na madamu Uwiringiyimana madamu Uwiringiyimana aho ngaho tukagira mu ngo ugiye gusobanura uko warokotse icyo nashaka kukubaza urahakana neza neza ko inkotanyi zitagukuye muri stade y'amahoro ntabwo narahira ngo reka ngo nshurike icumu ngo mba nica umwami ngo ndakagira gute ngo ndacica perezida bimwe bya kera njyewe narahira gusa ku izina ry'imana rurema ibyo bavugaga imana yaremye ijuru n'isi sinigeze ngizwa n'inkotanyi sinigeze nkoza n'ikirenge muri stade aho ngaho abantu bari bateraniye abo bahunze narimwe uko nabunze narabibandikiye mu gihe nuko batashatse kubyumva none wabyandikiye mu gihe uburavugana na BBC imvuga n'imvano bisoba wahunze gute warukutse gute uko narukutse nibyo nshaka kugira ngo mbabwire kuko nakomeje kuvugana na Daleri ubwo uravuga mu ijoro ry'itariki ya gatandatu itariki ya gatandatu intege imeze umaze kugwa nta muntu wasinziriye arije arawo twashakanye ari abana banjye nta n'umwe wasinziriye twari dutegereje gupfa gusa abo ngabo muri emerende bose barihishe nta n'umwe bunahamagaye abo nari nzisha kuvuga amazina yabo bigeze banyita nabo ngo bari bahunze niko numvise numva ko bamwe bagiye muri ambasade z'abafaransa numva ko abandi bagiye muri kwa ambasaderi w'ababirigi abana banjye n'uwo twashakanye bagiye kwa ambasaderi w'ababirigi arabirukana cyumvikane gityo nakomeje kukigira ibanga ariko cyumvikane gityo abana banjye barabirukana ubwo bwarakeye nyine noneho mu rukerera madamu Uwiringiyimana aratelefona ati mbabarira gato aho ngaho ntuvuga mu nyandiko yawe uvuga uti kuba nkiriho mbikesha madamu Uwiringiyimana agata nibyo ngiye kuvuga rwose ok bwa mbere yaratelefonye bambwira ati Rucogoza Faustin bamaze kumwica n'abantu bose bari baje kumusura murabizi ibyo yari mu minsi ya pasika ati bose babishe ati usinze ukuntu tubigenza nta kintu twashoboraga gusubiza kuko nta muntu wigeze adutelefona ati mwakira turabakiza biragenda bityo na telefoniye na General Augustin wenda mubura mu by'ukuri baza kumbwira ko ngo yari yagiye butarahari General Augustin Ndindirimana General Augustin Ndindirimana niwe na telefoniye ndamubura kuko nabonaga ari umuntu ukunze gushyira mu kuri nta wundi rero nigeze telefona kuko abandi numvaga nta n'icyo bamarira
baya mwira ba Bangladesh se byagenda bite bati ntabwo tuzi ko bigenda ariho bari ndabari pfu aba ba Bangladesh mwari mwahuriye he umenye ko ndi mu ntabisobanura neza none mfite abantu bandinda babasirikare kubera ko tumaze gushyira umukono ku masezerano y'amahoro twashyize umukono Arusha bampaye abantu kundinda babanje kumba abanyarwanda gusa bukeye bampa n'ababirigi ababirigi baza gusimburwa nabo ba Bangladesh ubu rero niyo yarashe abo Bangladesh ari bo babiwanye ubwo warutse hagana he mu Rwanda mu Rwanda nari nduriye haruguru y'ishuri bita Lycée Français hakaba hari munsi yaho musenyeri uhagarariye intumwa ya papa yabaga umuntu yahinjiriye yajyaga iwanjye anyuze ku ruhande aho bita Hotel Kiyovu ubu rero byabaye aho ngaho nyine twebwe kwa dutegereje urupfu nibazogubera amaze gupfa nakubwiye ko byari mu hafi mu masaa 12 ya za mu gitondo ariko bigeze mu masaa 5 ibintu byarakomeye twa abantu bakomeje kubasa cyane noneho umadamu wiringiye Imana niwe watelefoniye iwanjye bahita byi umugore wanjye aramusubiza reka ngushakire fosite ati uyu munsi agira ati mubwire ahungi bagiye kutumara nta bindi nafashe nari umwe nari nambaye rimbu ku rugo ngo kuri uwo muzungu wa Care International muri abo basirikare ba Bangladesh banindaga bo narabaje ndetse mbere y'uko madamu Uwiringiyimana ampamagara aba bantu nibaza kunyica murayagerageza nibura kumfasha barakireka reka reka ngo that is not in our mandate n'umwumva ryo nini cyatumye nsimbuka kuko numva ko nta muntu uza kundengera ikindi nuko hari umusirikare uwo musirikare naramushatse naramubuze bagomba kuba bari baramushe cyangwa se yarwuye muri Congo twari tumaze iminsi ntituganira kuko kinaganiraga nabo arambwira ati haramutse yagize ikintu kiba ati hari niho wasimbukira aho yanyereke niho nasimbukiye ngo muri jade kuwo muzungu umuzungu rero aranyakira nta kibazo yanteye ariko hashize akanya aterefona muri ambasade y'abanyamerika niwe wabimbwiye ati maze guterefona ambasade umugore wari ushinzwe yari nk'umuntu mbese usimbura ambasaderi nuko mvuze ko bagiye izina rye niwe wamusubije amubwira ko ibyo bintu bishyize mu byo kunyakira bishobora kumerera nabi umuzungu niwe wabimbwiye ati arambwiye ko nibamenya kuri hano bakaza kuvuca nanjye barangiza ndamubwira ngereka ngeza telefone nanjye telefone ambasaderi Rawson Mbazeri Rosso ni w'Abanyamerika kuburo nzi telefone y'uwo mutwe n'umwe ni hano naje nawungiye ku muntu wanyu director wa Care International none arambwiye ngo nindeba ahandi njya ngo ko nibaza kunyica ngo nawe baramwica umugore adufashe iki ati mumbe muvugisha iyo yamuvugije simbizi gusa umuzungu yaracururutse arambwira ati ugumye hano ubundi ubwo nanicaye muri salo ye twicaranye tutavuga anjyana ahantu babika utuntu mbese nk'amwe babika imyeyo n'utundi tuntu nk'utwo nayo ndahagarara ntegereje uko biza kugenda hashize nk'iminota mirongo itatu hafi mirongo ine ndaho uwo musirikare wari kumwe n'abo ba Bangladesh wo mu ngabo z'u Rwanda musirikare cyangwa umujandarume ngira ngo yambereye indwara nuko namuzi yabonye ba Bangladesh batangiye kugendana burende yabo ze kubatwara batangiye kudemarara bahagarika bashyira n'abantu imbere y'iyo bulere ntawe umunyuro ndetse ni mu mutwara aza kuba umuzungu ko yari azi ko ariho ndi arambwira ati babandi ba Bangladesh ntibabwiye ko bagutwara ubwo amasasi yatumiraga hejuru barasa ziro kamakamba mva kuri uwo muzungu banyinjiza muri bulere nsanga nta myanya irimo bagenda bangikiye kuva aho ngaho kugera kuri hoteli amahoro icyo nshaka rero kukubwira ni iki ni uko tumaze guhita twagize imana ntitwagura na blend yari ije gusenya iwanjye blend y'abasirikare b'u Rwanda y'abasirikare b'u Rwanda isanga tumaze guhita ikindi nakongeraho ni uko yageze iwanjye uwo musirikare nakubwiye w'umunyarwanda yakijije umuryango wanjye abana banjye abajyana ku muhinde witwa Kishoru inzu ye yari ifunze ariko barahasize umuzamu abafungurira toilette bari bajya kwicara mu bihishemo nuko byagenze rero umurenge yandwara ibintu ba Bangladesh bamvuriye banyikiye ntabwo nakurirwa mbikubwira ko si ngombwa gusa ntabwo bishimishije noneho tugera aho ngaho kuri Hotel Amahoro murende bayipfunda neza neza umuryango usohokeramo babigiza ku wundi muryango kugira ngo hatagira umuntu mbona baramfungurira mvamo
Tuwaza kufu kunubaru kote alko tubanji muri nyandiko kuko uvuye mu Rwanda wagiye Nairobi wavuye gute mu Rwanda uhungira Nairobi kuitaki ya chumini chenda utwageze kuyakarindwi nyina ageze kuyakarindwi nuvuga ko namaze ibyumweru bibiri ibintu byarakomeye ngiye kubona umuntu agira dareri araje nari mfite umwana w'umukobwa ujyarwa n'umugabo witwa Paratini we yakoraga muri minuwari niyo yashakiraga uturyo akanzanira ibyo badareri baryaga sinigeze mbirya ngasangira n'umuntu wo muri Repubulika Centrafricaine waje hari no kurongora umukobwa iyo babana utwo turyo sinza hehe hanyuma rero kuri tariki darera ku tariki ya 19 z'ukwezi kwa kane darera aza kumbwira ko ngo ngomba kujya mu Bubiligi nkajyana n'aba basirikare b'ababiligi uko babiligi bamaze kwica baba n'icumi bo baravuze ko atongera guseriva igihugu n'abantu b'intwari babishingutse noneho bamubwira ko njyana n'indege ya gisirikare ya b'intwari ijyana ababangaladeshi bageze i Nairobi bakazafata indi ndege nabo bataha bajya iwabo buretse hagati aho ngaho ngira icyo nkubaza kubana twigira mu ngo ko kuva aho ngaho kuri hoteli Amahoro ukagira ku kibuga cy'indege cya Kanombe hagati ya hoteli n'ikibuga hari amabariyeri y'ingabo za leta zitagushakaga n'ikibuga cyagenzurwaga n'ingabo za leta wavuye gute kuri hoteli ugashobora kwinjira mu ndege ubwo kugira ngo usohoke kwa dare nanone barazanye umuryango wa blend bawufunda ku muryango wa hoteli kugira ngo atagire umuntu mbona nibuka ko harimo muri iyo blend nari ndimo harimo mudamoiselle witwa Makota sinibuka izina rye ariko bambwiye ko kundwara rero byarimo gutwara kabutindi kandi bazi ku kibuga kigenzurwa n'abasirikare b'u Rwanda turagenda tugeze ku kibuga bambwira ko ngiye ntagomba kuvamo ko hari operasiyo bagomba gukora bashaka imodoka vita za station izimi ntabwo ari izimi rya ngo isanzwe ko za ivoiture station murabibona yariyo sinamenya ukuntu babigenje bayegereza umuryango wa Blende bayegereza umuryango wa Blende bamanika ikintu cy'ema nambara bapfuka hose bambeze banjyana nk'ujyanye umuzigo mu magambo make bashyira muri iyo modoka baraguteruye cyangwa baranteruye bajyana muri iyo modoka banamubanteruye ndi kubona mbona ndi mu ndege nyine iyo ngiyo ngo dutwaramo n'abo bangladeshi bambwira ko n'ibisubizo ko ibi babikoreye kugira ngo abasirikare b'u Rwanda batagira kasubuso na gato ko kumenya ko nabanyuze ku kibuga cy'indege niyo banjugunye ngibuye sinayingi byitayeho kwa numva ku buzima sinayingi byitayeho ngeze i Nairobi mvamo ngomba gufata Boeing 707 ijyanye ababirigi niyo yagombaga kumfata kandi koko yari nahari ariko ndanga ntawe ugiye wenda guma hano ku kibanze se uratongeramo oya kukuvuga ngo ngiye mu Bubiligi numvaga hari ngumye muri Afurika ariho byazampa ikintu cyo kumenya aho abanjye bari numvaga mfite n'ikintu cy'agahinda kubona abo ngo babintwari baje kutureba ngenda ngo nari kuba ngo tumye minisitiri ngenda nk'imizigo nk'iki
narabyanze narabyanze ngoma ngo ukibuga nta numuntu ushaka kuvugisha biza kugira nka minuyi haza umwana ukora muri kuruwa ruje w'umunyarwanda akaba ari umuhungu wa Auguste Munyaneza umwana ni wagikoyitwa arandamutse ati kuri hano ngewe ndiyanganyishira hano ndarara hano ndagushobora kurara hano birabujijwe ajya gushaka abantu ba sécurité bo b'abanyakenya abantu ba sécurité baraza bati batubwiye ko ngo ari wowe wanditse mu masezerano yarusha ukaba waje ugomba kujya mu Bubiligi byagenze bite ntishaka kujya mu Bubiligi barantwara banyana muri hoteli yitwa Leaf Hotel bama n'abantu bo kundinda mbaho ngaho inkotanyi ariko n'abantu bazi ibintu cyane baza kumenya nk'umusaza saa munani ya nijoro bamenya ahantu undi byarantangaje nibwo batangiye kuntelefona navuganye na Bizimungu ngo ninze mvugana na Kanyarengwe ngo ninze ngo za Murindi bimuri ku Murindi narahiye nabonye ntabwo ushobora kuza ku Murindi mu gitondo bati barongera barabijyamo impaka bashaka na pasiporo bamaye rese pasi ku niho umunyeduka uvuga ngo inkotanyi zansabye kuza ibyumba ku Murindi ndetse zinshakira na rese pasi zigita izina ry'irihimbano rya Buhendwa ariko nanze kuzisanga naho ngavuga naho ngaho mvuga nyine nibyo ngibyo nagize aho ngaho kuwa ruje inyemerera ko byiza ariko najya mu Bubiligi bampani nimba kuzindikisha njya mu Bubiligi fumbika ku muzungu ku muryango muramu wanjye yashatse mu nibo bacumbikiye namaze igihe hari umugabo nawe wabyaye umwana wanjye muri batisimu yitwaga namuhoranye n'umugabo w'imfura w'umututsi yaramaze amezi yitabye imana ariko umugore we nanize telefone namutelefona ashaka umuntu ufite imfunguzo za aparitoma ye niyo nagiye kuba nuza kuhava ibintu birangiye bapropoza kuzajya kuba minisitiri w'intebe aho rero ariko ubwo iyo sekanse aho nari nshumbitse nibwo najyaga nkora za kontakiti kugira ngo menye aho umugore wanjye n'abana bari ugeze ku mugore wawe n'abana bawe aho bari hano mu nyandiko hari aho wavuze ko imana yonyine niyo izi uko umuryango wanjye wakize ababisha igitarama nyuma ukaza kugera ku gisenyi rwihishwa ukavanwa n'abafaransa yego noneze ko ubivuze uragira ngo mbisubire mu byo nyibyo ariko ngiye ndashaka usobanurire aba babisha ari igitarama nabahe kuko igitarama ni igicumbi cy'umuryango w'umudamu wawe hanyuma avuga ko niho hari ababisha yagombye guhinduza idagite kumwica bari kumwica bakanyishyura n'abana kuko ku bantu bamwe nagaragaraga nk'inyenzi abenshi ni urwo rwitwazo bari bafite ari umugore wanjye ari abana banjye ntabwo bigeze bagira amahoro nakubwiye ko bagiye gucumbikisha ku mwambasaderi akabiruka ibyo byose byanteye agahinda ku buryo n'ubu ngiye gafite nzajya guza ubu ngiye gafite rwose ariko hari abandi bo muri za MRND sinza kuvuga amazina yabo n'abandi ntashaka kubona bari aho kuri umwe ambasaderi bari aho abana banjye n'umugore wanjye barabirukanye ibyo rero kuvuga ngo bageze igitarama nyine kubera ko njyewe umugore wanjye n'umukobwa wa perezida Kayibanda bamwe baba bavuga ko Kayibanda ari umuntu mbese ngo wanga abatutsi Kayibanda ntabwo yanze abatutsi Kayibanda ibyo yanze ni imitegekere y'abatutsi ntabwo yigeze yanga abatutsi kuko mama w'umudamu wawe ni umututsikazi kandi aribyo mvuga nyine ntiyaza kuba yarabangaga ntaba yarabashatse hanyuma se amuvuga abishe se cyangwa bakica abandi banyagitarama nibo bari kumugirira ikigongwe cyangwa bakagirira abana banyu ikigongwe bumva ngo ndi inyenzi nicyo cyatumye mbyandika gutyo nyine kuko abo babisha b'igitarama nicyo nashakaga kumva bari abo bari bo ntabwo abo ngabo nabavuga bari ni bose barimo abasirikare uzi ko bavuye i Kigali ku itariki ya 13 z'ukwa kane abo navuga iriya leta yise leta y'abatabazi n'ubuvuga iriya leta y'abatabazi bageze igitarama bamwe baravuze ngo bitonde cyane ngo ko inyenzi zivanze inyenzi zivanze ni ukuvuga abanyagitarama mfite ibivanze n'inyenzi kuko igitarama izo nkotanyi zabishaka zitabishaka abanyagitarama kera basaga n'abari kumurwa cyane cyane kubera hariya aho kampazi yari atuye
kandi ni no mu mateka y'u Rwanda bari abantu mu karere kabamuko hagati mu gihugu niko bahitaga kugira ngo uzamenye umuntu n'umututsi wawo byakugora cyane igituma ngiyewe n'ibyo bahutse batutsi birwanya kuri icyo kibazo uko nabyanditse nuko iyo umuburanye n'abana baje kugenda bidigimbya ngo bagize ngo bahunguza gitama bari kubica ibi ngibyo nuko nguko mbivuga kandi ibyo maze gusobanurira nyuma ko bamwe nase batamushirira uruteza cyangwa se ngo bakize bene wabo bandi rero ntawabikangisha ngo ubwo ngo ngwara uru kwa kayibana ngo ntacyo bamutwara none isi se rwo yapfuye yishwe n'abatutsi azagira uvuga ko hari umututsi wagiye muri biriya bintu byo gukuza akora za kudita no kwica abanyagitarama no kwicamo gufunga kayibana bakamufunga nk'umutindi bimufungira ngo rwerire ngo agomba kumva imbeho ngo ivuye mu birunga yarategetse igihugu icyo yarwanyije kikaba atari abatutsi yarwanyije imimerere ya rubanda nuko abantu bari bifashe turi nk'abaja mu gihugu cyacu ibyo ni byo kayibana yarwanyije kandi niwe yarwanyije azabikomerwa amashyi kugeza igihe kizashirira barahababariye rero ko abantu baranagiye babasiga igitaramo tubungure ko ujyanye ibyakozwe na nyagasani nta muntu wabikoze uravuga nyagasani nibyo ariko hari umugabo muri kumwe mu kiganiro Jean Marie Vianney Ndagijimana yakurikiranye iby'umuryango wawe icyo gihe Ndagijimana yari ahagarariye u Rwanda mu Bufaransa ngira ngo ndeke by'Imana niba ntibeshye se ko byari bimeze muri icyo gihe bari bataramuvanaho Ndagijimana bari barakubajyeho nari mu Bufaransa kuko ntibuka itariki neza ariko njye banyirukanye muri ambasade ku itariki ya 25 y'ukwa kane 1994 ariko nari ngiye mu Bufaransa i Paris kandi nari ngifite akreditation mu Bufaransa ni ukuvuga ko guverinoma y'u Bufaransa yari ikinyemera ntabwo bigeze bemera uwo bashyize mu mwanya wanjye bari chargé d'affaires ni ukuvuga ko ninjye wari ukibonana nabo n'ubutegetsi bw'u Bufaransa nashobora kujya muri ministeri igihe nshakiye nashobora kujya muri Elize n'abandi bose twari dusanzwe dukorana n'abitangagaho ni ukuvuga ko uretse ko nari narirukanywe muri ambasade imiryango y'ambasade bakayifunga bakayihindura imfunguzo buretse gato nubwo ikiganiro kiri ku ihunga rya twagira mu ngo ako kantu uvuze kantu y'amatsiko byagenze gute mbere yuko uza ku kuntu uruhare rwawe mu guhungisha umuryango twagira mu ngo bakukora kuri ambasade amateka maremare cyane kuko mu by'ukuri byatangiye nyuma y'ishwa rya perezida Habyarimana nubwo na mbere hose nari mfite abantu banyijunditse mu butegetsi ariko nari ngifite icyizere cya perezida Habyarimana ibyo ngibyo njya mbitindaho rwose kuko abandi bajyaga bavuga ibyo batazi nuko batari babizi nyine noneho aho perezida yiciwe njye nabimenye mu minota yakurikiyeho rwose kuko hari umwana wa perezida wahamagaye mu Bufaransa avugana na muganga wabo muganga ahita amuhamagara arambwira ati uzi ko perezida yitabye Imana tuzi ko bamwishe mbere yo guhamagara abavandimwe banjye tuvukana mu nda uwa mbere nahamagaye nitwagira mu ngo ndamubwira nti maze kumenya ko perezida yitabye Imana mwitonde ibintu bishobora kugenda nabi ibyakurikiyeho niwe nanjye tubizi ariko namuhamagaye kenshi muri iryo joro kuko nari mfite ubushobozi bwo guhamagara hirya no hino mu mujyi wa Kigali amakuru mbonye nkayamugezaho kugira ngo nawe abone uko afata icyemezo cyo guhunga kuko narabyumvaga ko cyane cyane aho maze kumenyera ko batangiye kwica abantu umuntu wa mbere numvaga bari shake kwica yari kwajya mu ngo icyo nasabaga ni ukuntu uruhare rwawe mu guhungisha umugore we n'abana be maze ndangiza amateka yabo ndaza kumugeraho nimara kumugeraho wenda uramubaza ngaho wasabye kugira ngo uvugane na ambasaderi Jean Marie ariko ntekereza kugira ngo mbanze ngire umuntu nshimira umuntu witwa Pio Kayibana muramu wanjye iyo ataba nta muryango mafite mazamuke kuko ni umuntu ufite akantu ka sansi ko kumvikana n'abantu umuburanye n'abana banjye bagiye kwa abana banjye bagiye kwa sekuru aho yari atuye n'umugore wanjye nkayayo n'abandi bukiba baza gusigara yo bonyine nta n'umuntu bitayeho ibyo minisitiri wa mbere w'intebe yavuze birazwi yavuze ko nta muntu n'umwe ugomba gutwara abana n'umugore wa twagira ngo minisitiri w'intebe w'uhewe baretse bisobanuke ni ndavuze mu magambo rwanda twagira ngo uyu minisitiri w'intebe wari bashyizeho yitwa Kambanda we umuhutu yabyaye umwana mwita rero n'umunyarwanda ra mwita ngo babona ngenda urumva babona ngenda nanjye abantu babona ngenda icyo nshimira rero uwo muramu wanjye ni ubutwari yagize
bene wabo hano bitwa mu rutobwe baza kuva mu rutobwe basha kugenda namaguru kugira ngo bazagire mukundiza aragiye namaguru hanyuma zo kugira imana umudukira batwari bageza kwa sebuko api nahagara he mu Rwanda mu gaheka cyo Rwanda ni komine twangukira nyabikenge mu nyabikenge ariko namaguru kugenda kuva mu rutobwe ushaka kugiyegenge namaguru umwana muto yari afite imyaka hafi itandatu umukuru yari afite imyaka cumi n'umwe ni ibintu bigoye cyane piyo rero yakoze uko ashoboye kose abageza kwa sebukwe baza kuva kwa sebukwe rwihishwa nanone iyo bashakiye ukuntu abantu babageza ku gisenyi bahageze bagiye kwihisha ku mugabo wahoze ari mu ishyaka rya MDR Parmehutu niwe wari na perezida waho yitwaga Banzi bihishayo nayo ngaho kwa Banzi akaba yarahaye umuntu akazi ngo ko kumubera umupisha umuboyi uwo muboyi muri iyo ntambara baza gusanga ahubwo umuboyi yari uyu muntu wa FPR yari icyitso ariko ari umuboyi aho ngaho interahamwe zive nibwo nawe ngo yamanukaga babona afashe imbunda abo bantu rero kubera iyo ntambara yigiye kuhabera y'interahamwe n'inkotanyi ubupiyo nanone yakoze iyo bwabaga abwira umwana w'umugabo witwa Ribanje yahoze ategeka osirite niwe waje rwihishwa abavana aho ngaho ajya kubahisha muri hoteli Meritier imana bagize bahasanga umugabo w'imfura yarapfuye witwa Martin Nibagirindi wakoraga muri Meridien abashyira muri kave ya Meridien ntoya bahisha kuko aho ngaho nyine hari abantu bo muri Meridien n'interahamwe bafite indi migambi urugero nagwa nuko bahakeneye abana babiri umwe yahoze ari umushoferi wanjye ubu baramutemye mutemye ijosi bajugunya hariya umwana ubyarwa na mukuru wanjye kwa mama wacu batemye umwana we ngutema onyo bajugunya mu Kivu onyo ni iki amatu ibitunguru urumva bajugunya mu Kivu ndetse wenda wabo warukokoma umwana akoraga muri bandu bafata umwana wa mukuru wanjye witwa Nikola yagiye yishingikiriza umuntu bitaga Musinga yahoze ari umupolisi kera cyangwa se ari umujandarume ngirango umwana nawe barafashe baratemagura inyama n'utugufa n'iki bajugunya muri Rakiza ubu ngubwo rero aho ngaho niho abana banjye bari bahishwe n'uwo mugabo Martin muri kave ya Hotel Meridien uwo mugabo rero nuko ngira ibyago nawe yarapfuye piyo niwe waje kumbwira ati abantu bawe twabakijije bari hano ariko nuko ukora uko ushoboye ukabwira abafaransa bakaza bakareba icyo babakorera aho ngaho wenda niho Jean Marie aza kunyunganira abafaransa za kontakite zarakozwe abafaransa bajya gushaka abo bantu babikizwa ariko nk'uko nanone imana yanjye ibaho hari umugabo witwa Kanyarwanda kirufasi ntabwo bashobora kujya muri hoteli abafaransa niba bavanye muri hoteli babaza no kubyanga ngo ntibabikora hanyuma abafaransa baraza barabatwara babashyira mu ndege ibageza Banki ariko ubwo kubakura muri cave babashyira mu ndege bigomba kuba bitari byoroshye byagenze ntabwo byari byoroshye ataza kuba umugabo Kanyarwanda ntabwo byari kuba byoroshye kuko yaragiye agambana n'uwo Martin nabo nyine imodoka bayiparika kuko bashaka kuyiparika bashyiramo abantu bashyira mu mizigo ariko umunya Kanyarwanda yarakomeye icyo gihe yarakomeye muri MRND yarakomeye nk'umuntu wari Directeur General ya Banki ya CPGR we yabaga igoma nubwo we yagendaga ahita kuri bariyeri bagafungura ntacyo bamutwara nubwo abo bantu bavuye aho ngaho ngo rero iyo babwiye isuwari yabo ntabwo bashaka kuyivuga yewe ndayivuga wenda nka nanjye nkayivuga igice ariko abantu nshimira Kanyarwanda nawe yitabye Imana bashimira Martin nawe yitabye Imana ngashimira wa musirikare wanyuze mu modoka blend nawe yitabye Imana kuko namuze ngashimira na Jean Marie ibyo yakoze sinabiganiriyeho nawe icyo nzi ni uko abafaransa nanjye barankontakiteho narandaho ngaho hano mu Bubiligi bambwira ibyo bagiye gukora Jean Marie yakiriye abana banjye abafata neza atuma bongera kumva ko bari ku isi hanyuma aza gutuma sebukwe wa muramu wanjye w'umuzungu mu Bubiligi bahano bagiye kubavana kwa Jean Marie epizode y'umuryango wanjye n'ibintu byagiye bimbaho n'agahinda twagize n'ibyago twanyuzemo kabare bakavuga ngo bararukijije n'ibintu biteye isoni
hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro twandikire kuri info@bbc.co.uk. Jamari komeza aho warugejeje uruhari wagize mu korokoro mu muryango twagira mungu urebye ntabwo ari ibintu bikomeye cyane kimwe n'abari mu Rwanda babana nabo bicanye babashakishaga. Icyo navuga gusa nuko njyewe aho narindi urumva bari bamaze kunyirukana muri ambasade nari gutuye niko navuga ntagikorana na guverinoma y'u Rwanda mvuze ko nabarwanyaga ntabwo nababeshye ariko cyane cyane nageragezaga gufasha abantu bose bashobora kubarokoka bashobora gucika bagakiza ubuzima bwabo. Niyo mpamvu rero buriya wenda twagira mungu hari ibyo atakurikiye kubera ko aho yari ari atabashaka kubikurikira ariko njyewe mbere ataranagira i Buraya twagira mungu ubwe nakurikiranaga aho umuryango we ugenda ubaho kubera impamvu ebyiri kubera ko nari nzi ko babashakisha bashobora kubica ikindi ni uko nibazaga ukuntu bakira bakava muri kiriya gihugu batahasize ubuzima bwabo kugeza naho FPR fose ntiyabivuze ariko FPR nka kabiri barampamagaraga bakambwira ngo barashaka kumenya aho madamu twagira mu ngwari nabaza ndetse murahashakira iki ngo turashaka kugira ngo tujye kumukiza uko interahamwe zamwica fotarambwira uramenye bariya abantu nibagica bamenya aho arahubwo nibo bajya kumwicira bakica n'umuryango wose kabiri kose bihuzagara niba hamagaraga ahanyuma babajije icyo gihe umuryango twagira mu ngwa rugeze aho ngaho yavuze bari bamaze guhungira kwa batebuka wa Pio nabyo nari mbizi narabikurikiraga ibyo ntakurikiye neza n'ukuntu bahavuye bakaza kugera ku Gisenyi na Goma ariko ibyo ku Gisenyi ni Goma byo nahise mbimenya kuko babimenyesheje tugarutse ku Gisenyi na Goma njye nahise menya ko bari hamwe na Muzehe Kanyarwanda. Kanyarwanda yari inshuti yanjye nubwo tutangaraga ariko twari tuzanye kuva kera noneho mvugana nawe nka kangahe ambwira ati udufashe turebe ukuntu bava hano nanjye ndahindukira njya kureba guverinoma y'u Bufaransa nababwiye ko nubwo ntari nkiri muri ambasade ariko u Bufaransa bwari bukimfata nka ambasade y'u Rwanda numvikanye n'abafaransa ukuntu bashobora kujya kubafata mbabwira aho bari mbaha izina ry'akanyarwanda mbaha ukuntu bahagera hose abafaransa ukuntu bakora murabizi n'abantu badatinzamo bahise babikora baranyemerera bati tuzabafasha koko bajya kuri Goma barabatwara babajyana ibangi bangi bahageze ndabimenya nuko indege nyine ya gisirikari ibavana ibangi njya kubafata kuri aeroport mbajyana mu rugo kubabona byonyine byaranyishe kuko bari bavuye mu buzima bukomeye cyane barananutse ubona bafite ikintu kimeze nka trauma kandi birumvikana bari bamaze igihe kirekire bahunga urupfu bambonye madamu n'abana bambonye nabonye ko bagaruye mbese ubuyanja babonana n'umuryango wanjye barabakira turishima twese ibyakurikiye nyuma byazavuga ikindi gihe ariko njye nashimira ahubwo abafaransa babigizemo uruhare rukomeye cyane kuko muri icyo gihe ntugire ngo byari byoroshye kwemera gukiza umuryango wa twagira mungu Foster. Urakoze Bwana Ndagijimana, iminota irimo kuturangirana. Sinarangije rero ntabajije Bwana twagira mungu kuri rikoti rikunze kuvugwa ko yaguriwe na FPR mu nyandiko ya igihe.com baravuga ngo muri Kamena 2017 Perezida Kagame yabwiye RBA ko twagira mungu atangiye inshingano ze ikoti yambaye ryaguzwe mu misanzu yari yakusanyijwe na FPR. Nabonye mu nyandiko yawe utemera ibibingibi Bwana twagira mungu. Ibyo ni ibintu bikomeye cyane kuko byavuzwe na Perezida wa Repubulika nawe abwira urubyiruko abantu bashaka kunyungisha urubyiruko kandi ndagira ngo sinzi ko bizashoboka kubera ko yewe ni umuntu w'umunyamahoro sindigira nica umuntu nta n'ikintu kiva amaraso ntigira nica ariko rero kugenda bansebya ko nari umutindi narakiyaga kote uwo mwambasaderi Jean Marie tuvugana nako turi kumwe ngira ngo mu Banyarwanda banzi aranze nanditse mvuga ko kwambara neza ngira ngo niba kibantu ushaka kwambara neza mu Rwanda amakoti rero nari nyafite sinagiye kurahira ngombye gutira ikoti ngutanyi nta koti rero ry'ingutanyi nigeze nambara nta kintu ngombe ngutanyi
abo bantu bamwe bavuga ko wari banyamwinshi bakomeje kujya banyambika umwenda w'ivotanye twagira mu ngo n'ivotanye sindi ngotanye ari ukungiza nta kivotanye zangijeho ari ukuntu zikote nta kote bigeze bantiza hano inyandiko yawe uravuga ko tariki 19 z'ukwa karindwi 1994 ubwo warahiraga nari nambaye ikoti rya Yves Saint Laurent nabure muri nambaye huko ariga Jean Marie nawe yabisobanura mbere yo kujya mu Rwanda nabanje kujyana nawe Washington nabure nagiye nambaye uruhindo cyangwa se nambaye ishabura nagiye nambaye neza pe imyaka nayifite uko tubumba bumba muri iki gihe kandi nyirango naranaberwaga ikoti ry'ingotanyi ariko abantu barasetsa cyane ntabwo ushobora gutira ikintu yewe cyane cyane mu nyiti y'ingotanyi ntabwo bagutije barakuguriye bagatwaga ntakizagishije barakuguriye ntabwo bagutije ntabwo banguriye banguriye se muyahe noneho bazambembe n'umushahara kuko nabayeyo umwaka n'amezi atatu hari sinzi niba abantu baza amafaranga nahembwaga twagezeyo ifaranga ryarataye agaciro bashyira ku mishahara y'abaminisitiri bahembwaga 54,000 54,000 yari amadolari 94 niyo nahembwaga ibindi nibyo bazanaga ngo by'amayoga ngo bya Lopez ninde yanyumvaga nande se ko abanyu bagombaga no kuzinywa cyangwa basuraga ntabwo nari mfite 94 namaze umwaka wose ndunzwe n'amafaranga navanaga mu mazu yanjye bukeye aho mviriye muri guverinoma nayo barayatwara bakajya bayakodesha bagatwara amafaranga yanjye nubwo bitari mu kiganiro batwaye amazu yawe wabisobanura babatwaye gute nabisobanura kuko abazungu bari barimo bagiye bishyura uwahoze ari perefe w'umudamu yitwa nde Rose Kabuye babaraga miliyoni 18 batwaye ariko y'amafaranga y'amanyarwanda ibyo ngibyo ntabwo twakuri batubiyamo utarajya kuri ibyo by'amazu nagira ngo ngire icyo mvuga ku byerekeye ibyo babeshya bya costume nubwo nyenda premier ministre yambaraga ntari nzi aho ituruka ariko mu kanya arabivuze njye najyanye nawe Washington tubonana na leta y'Amerika mu kwezi kwa gatandatu mbere y'uko tujya New York kubonana na Boutros Ghali hanyuma premier ministre akomeza ajya muri Canada njye ntabwo nabashije kujya muri Canada icyo gihe cyose yari yambaye costume kandi ntabwo yari afite costume imwe yari ahindaguraga n'umuntu kuva kera abanyarwanda bose bamuzi barabizi yakundaga amakostume kandi yambaraga neza ajya kujya mu Rwanda twari kumwe njye nasigaye i Burayi ariko yajyanye na muzehe ambasaderi Nyirinkindi yari yambaye costume yewe ndumva nkeka ko hari naho namuherekeje tukajya kugura amakostume mbere y'uko ataha ikindi rero batajya bayemera kandi abanyarwanda bagomba kumenya nuko nkuko Twagiramungu yabivuze Twagiramungu nta mubano w'umwihariko yari afitanye n'inkotanyi reka mbahugero agiye kujya mu Rwanda yabanje gukora urugendo abonana n'abayobozi b'ibihugu bituranye n'u Rwanda ariko cyane cyane yagiye i Kampala yagiye n'i Nairobi sinibuka niba yarabashije kujya muri no muri Tanzania kandi yakirwaga n'abaperezida b'ibihugu noneho igihe yari i Kampala Kagame na FPR bohereje delegation yo kujya kumureba bohereje delegation igizwe n'abantu cyane cyane bari mu mashyaka yo mu gihugu ndumva harimo wari joro ambasaderi agomba kuba hari harimo na Marco Rugenera abandi simbibuka ariko abo bombi nakeka ko bari bari muri iyo delegation FPR yoheje kugira ngo babwire premier ministre wari ugiye kurahira ko yajya ku Mulindi ngo akahavanwa na FPR akaba ari yimujyana i Kigali ndabyibuka yaraduhamagaye twari mu Bufaransa aravuga ati dore ibintu noneho bari kumbwira turaganira aravuga ati ariko ngewe sinshobora kwemera kujya ku Mulindi ntabwo ndi inkotanyi sindi umusirikari njyewe nzajya i Kigali njyanywe na ONU arabangira ababwira kujya gusubiza Kagame ko ari uko bimeze ko adashobora kujya ku Mulindi icyo bashakaga ni iki ko ari ukugira nanone ngo bamwitwaze bamufate yungwate ababere nk'ingabo imbere y'abanyarwanda mu gihe zaba bageze i Kigali FPR igeze i Kigali babwiye bati dore na premier ministre wanyu
mukuru wa Kayibanda nitwe twamukijije none turamubazaniye n'icyo bashakaga nta kindi nduva yagiye gufatira indege imujyana I Kigali I Nairobi yatashye yemye ajya kuba premier ministre atari espere mugize premier ministre agiye akurikije amasezerano ya Arusha ni nacyo cyatumye ajya no muri Tanzania nyine no kubona nawe chef d'etat Kampala I Nairobi kugira ngo nko kwishingana avuga ati byabaye byarabaye ariko turashaka kongera kubaka igihugu kirimo amahoro igihugu abanyarwanda bose bisangamo hakurikijwe amasezerano ya Arusha icyo kintu wenda we ntajya akunda kukivuga arabyoroshya ariko nge nsanga ari ikintu gikomeye cyane ko yaranze gucyurwa na FPR ndagira ngo turangiza ndashimira Marco yanyukije ikintu kuko nageze I Kigali nze n'indege ya Minwari abantu bandebye nabi cyane ndetse banambaza ibibazo ukuntu nashoboye kuza mu ndege ya Minwari atari bo banzanye utwari kumwe n'isendashonga sinabigisha we yarababaye cyane kubona nzana mu ndege ya Minwari turangiza rero nk'ubasabwa tukagera mu ngo wabyumvise kandi warabisomye nawe warasubije ndavuga iriya nyandiko yasohotse muri igihe.com ibintu bakuvugaho bitandukanye nibyo uvuze muri kiganiro iyo bakuvugaho ibintu nka biriya tukagira mu byumva gute yewe nta kindi nabyumvaho uretse kubona kwemeza ko nshobora kugirira neza buri wese abanyarwanda nagiye mvugira nta nabi numva bagombye kungirira n'ingutanyi narazivugiye ariko nguko ambasaderi Ndagijimana bivuze hari ahantu bashatse kunkoresha kandi ntibyari gushoboka ntabwo nshobora gukoreshwa ngira ngo nabo barabizi ibyo bavuga bakomeza kubwira urubyiruko kugira ngo ngira ngo hari nacyo kibazo igituma babwira urubyiruko ko ni umuntu mubi ko ntacyo batangoreye kubanguriye n'agakote ko kwambara ko iteka mushaka ubutegetsi aryo kimbunzabunza kandi nagira ngo ngaho nashaka kubasebya hanze ntabwo mbasebya mvuga iby'ukuri igenza abanyiri mwumwuka kandi nzakomeza mbivuge nabo bazavuga ibyo bashaka byo kunsebya ubundi abanyarwanda ikintu nshaka ni kimwe kandi ubundi si icyo bashaka iyo baza kuba bagishaka niba bavuga ngo jenoside nashaka ko abanyarwanda baba umunyarwanda umwe kuko biriya by'amoko birirwa babungabungamo ngo by'abahutu n'abatutsi mbere ibyari amoko amoko nongere mbisubiremo niba ntaravugiye kuri radiyo ubyumve ubwoko bwari umunyiginya niko bakubwiraga ubwoko bwari umusinga ubwoko bwari umugesera ubwoko bwari umucaba n'ibindi nk'ibyo ubaza ku muntu utisoni nakakugerageza asa n'uyu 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 ndetse gukuru n'uyu n'uyu bakagera aho bagira bahagarara bati ubwoko bwanyu nkaba umusinga nanjye ndi umusinga ni bwo bwoko bwanyu ariko abandi iyo abazungu babandikiye mu bitabo nibyo bagenda barisha ngongeraho rero wenda ko babona ko gukomeza kuvuga ayo magambo meza mbwira rubanda yatuma rubanda inyemera cyangwa se ikangura nyuma nta kindi barwanyiriza ariko ibyiza nyine ababwira ko bajya bavuga amagambo nk'ayanjye noneho nanjye nzacisheka nibyo cyane bwanda twe